ya mazina mwumvishije harimo iryanje, harimo Ineza, harimo The Beauty, harimo Scott, harimo Kado. Ya mazina mwumvishije niyo ari mu rubanza tuzaba twadushinjwa, ariko kuri guhari ko tibikiri ibanga, tibikiri content, ntabwo bikiri ikinyoma, nibyo koko twarareze kandi natwe twiteguye kwitaba. Ndagusuhuje, kwifurije igitondo ciza, wowe bukeretse nawe bugorobye, kwifurije umugoroba mwiza bivanye naho uherereye. Amahoro y'Imana akomeza abana muri gahunda zawe zose urimo. Turamukije abantu bose bumva runo rurimi tuvuga, aho muherereye hose. Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Turamukije abantu bari ruguru iwacu mu bibanza by'abasekuruza amatongo ya base, aho muherereye hose. Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Turamukije umuryango wa M23 AFC twirwaneho, aho muherereye hose. Imana ikomeze ibarinde kandi Imana ikomeze ibishimire. Kubisha murimo turamukije Abanyafrika, Abanyaziya, Abanyaburayi n'Abanyamerika. By'umwihariko dushimiye ko subscribe kuri Ineza Live TV. Uri umuntu w'agaciro kandi uri umuntu w'ingenzi, wahisemo neza cyane. East African turayisuhuje mwese abakunzi bacu. Wewe wadukandiyeho nawe ukiyawe byigaho bikore ubikure mu nzira. Duhaye mpore abantu babuza babo aho muherereye hose. Mwihangane kandi mukomere cyane. Tunihanganishije kandi abantu bafite abarwayi, mukomere mwihangane. Imana ica inzira, mugane wa ndirimbo ngo ica inzira naho zitari zikaboneka, kandi mu nzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Mwakira ijambo ry'Imana. Ibihe byo kupfusha, ibihe byo kurwaza, ni ibihe biba bimeze nk'umwijima kubirimo, ni ibihe bibabaje cyane, ni ibihe bigoye, ariko imipango y'Imana cyangwa se gahunda y'Imana ni ibisanzwe. Ariko kuri twebwe si ibisanzwe, kubera ko ni ikintu kiza kitugeraho kikaduca imbaraga, kikatumara imbaraga. Turi na kabiri iminsi 10 ndagira ngo ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026. Umwaka watangiriyeho neza kuri bamwe, abandi batangiriraho nabi. Gusa umuntu aba afite sezo yiwe yo kubabara na sezo yo kwishima. Abatangiranye na sezo yo kubabara mwihangane, abatangiranye na sezo yo kwishima niko Imana yabihisemo. Ico gihe ni canyu muci enjoyingemo. Abantu bari iwacu nukuri mukomeza guhura n'izo ntambara, n'ibyo bisitaza byo kubasenyera, byo kubirukana iwanyu. Mukomere cyane mwihangane, niryo jambo ritoya dufite twababwira ryo kuvuga ngo mukomere kandi munihangane. Igihe cy'umwijima ko kirashira, tugiye kwinjira mu gihe cy'umuco, aho buri wese harya jambo rivuga ngo wa mwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri, buri wese wahabwa uburenganzira bwo kwinjiramo. Nuko rero sindi butinde mu magambo, ngira ngo abantu bose nabiyegereje, ngira ngo abantu bose turi kumwe kandi bahabumvye twaba tuvuga, turi bubane muri iki kiganiro gito kitarengeje iminota 10 n'ingahe tugiye gukora. Kubera ibihaye bivugwa hano hanze, tugomba kubishiraho umuco, tukagira ibyo tunyomoza ndetse n'ibyo dushimangira, kubera ko niko kwiza. Bizabiba byiza iyo umuntu hakuvuga akubeshera ukamunyomoza, cyangwa kuvugaho ukuri ukabishimangira ukavuga ngo yego koko niko bimeze. Imbuga nkoranyambaga zaje ku bwinshi, ziza ziriho ibinyoma byinshi. Usibye ko amagambo avugirwaho uri umuntu ushishoza cyane wemeraho 40%, indi 60 ikaba iyawe yo kuvuga ngo ndahitamo inkuru numva cyangwa se inkuru ntumva. Habaye ejo hashize abintu bazavuga ngo ni jyana, mbona amakuru havuga hano hanze kuko twarezwe, ariko uwatureze mu makuru twahawe ntiyararimo, cyangwa se izina ry'iwe ntiryari ririmo, kuko bamwe babitangaje mbere zama breaking. Jewe nshaka kumenya koko nimba ari byo ibivugwa, nimba ari byo cyangwa se nimba koko aya makuru ariyo, kubera ko nanje yari arimo izina ryanje. Ndavuga nti wow, reka mbiperereze neza
bikingeraho nabanje gukubita igitwenge ndaseka, hafi kwigaragura hasi mpanseka ibiha bivugwa, kubera ko numvaga nyine ari wenda plank, numvaga wenda ari content, numvaga wenda ari imikino, numvaga nyine ari ibintu bidafite ishingiro cyangwa bidafite epfo na ruguru. Mbikoreraho amakuru afatika, ndabishakisha ndabimenya, nza gusanga koko ibyavuzwe koko ni ukuri. Ba bantu mwumvise 11 barezwe, ndagira ngo ndi nimero 3 nimba atari 4. Ndavuga ni okay, reka tubaze impamvu yatumye turegwa, n'uturega uwo ari we, tuza kumenya ko uwatureze koko ari uriya mwumvishije bahavuze, ufite izina ridasamaje n'ibikorwa bidateye amatsiko, tumenya ko ari watureze. Ariko titwamenya icyo yaturegera, ngo ndavuga hari ejo turabaririzanya mu buryo bushoboka, tubaza byagenze gute, ko baraturegera iki, ninde watureze, ubundi ni gute umuntu umwe wo mu nzego za leta ahamagara umuntu umwe akavuga ngo ushaka abandi bagenzi bawe. Nyine biduta mu rujijo, twabihabwa neza, ariko wabibwiwe we yarabikuriye kubera ko yarazi ko ari ukuri, ariko twebwe twabibwiwe twari tuzi ko ari plank nyine, ariko ari agatwiko atari inkuru ya nyayo. Jewe nanayipinze cyane, niyo mpamvu bagenzi banje bamwe bagiye ku ma live, jewe sinayijaho kuko numvaga ntacu mfite cyo kuvuga. Ndavuga ngwinya kuko bandeze amakuru y'ibihuha hano hanze bari menshi, ariko iyo umaze gufata ukuri nyine ukayamenya, uzugira ico bivugaho. Kandi mfite iwanje ngomba kuzaza mvugira ibimvugwaho byose, nkabivugira iwanje, tiriwe nja kubitangatanga hirya, kubera iki se nabivugira ni iwanje, ko mfite abakunzi bankunda bagomba kubyumva. Harimo n'abanzi bagomba kwishima ko nanje narezwe, ariko harimo n'abakunzi bagomba ko barako narezwe. Ariko ukuri kuza guca muzi konti kuza gusha. Naje rero gukora iperereza, kumenya ico ndegwa, nza gusanga ndegwa ibiganiro nakoze. Wenda ibyo ngibyo nibyo mfatikanyije na bagenzi banje, turegwa ibiganiro twakoze by'umuntu wishize hanze mu bugome cyangwa se mu mugambi utari mwiza. Inkuru irasakara, ni inkuru izwi n'imiryango yose, ni inkuru izwi n'imihana irimo abanyamurenge, ni inkuru izwi n'abayobozi b'imiryango, ni inkuru izwi n'abayobozi b'abanyamurenge, ni inkuru izwi ku rwego rwa Siberika i Nairobi. Si ya makuru yacu muza mwumva ngo yayatoraguye aha ngaha, ni ibintu bizwi ahari umunyamurenge wese. Nabonye hari n'abaturanyi b'abanyarwanda bakoze iyo nkuru. Aya makuru yageze ahantu henshi kuko ni ikintu cyari gisa n'inkuba ikubise. Nageza numva ruguru ngo inkuba zageze kubita ibiti bikama byuma, bikuma bakaja kubicana nyine, kubera nyine ubukana iyo nkuba yari ifite. Natwe rero nuko byatugendekeye, ni inkuru yatrendinze. Twebwe akazi kacu ni ugutangaza ibiriho byavuzwe, ibiriho byagaragaye, ibiriho bifite ibimenyetso. Noneho cyane k'inkuru ngizo nyir'ubwite yishiriye hanze, n'aka video mwabonye ka trendinze ni nyir'ubwite wakishiriye hanze. Rero inkuru ngizo kuzivuga biremewe. Inkuru itemewe kuvuga ni inkuru ushobora gukorera umuntu muri babiri ukaja kuyitangaza hanze. Ibyo ngibyo biba bimeze nk'ubusnitch, ariko inkuru iri hanze ivugwa mu muhana, mu makanisa, mu mirara, inkuru ngiyo urayivuga nta mpamvu, kubera ko ntuba wayihimbye. Ni inkuru ibiriho, kandi inkuru ngiyo nje ifite ibimenyetso inza nyikora tacombuza. Nuko rero dushaka kumenya ico baduhoye, tuza kumenya ko ari ibiganiro twakoze byo gutabariza umuvandimwe nyakwigendera, ari byo tuhatuzira. Kandi mu by'ukuri amakuru amwe hari nuko uyu mugore yarema kina dosiye ngo yigire hanze, ariko asige yabigenje nyine kuri mwayibonye yabigenje. Twebwe tugerageza gutabariza, nje no mu bantu bahageze, kibonana na nyir'ubwite amaso ku yandi. Ibyo rero bikaba biri mu bintu byatumye ngo ababara cyane, kubera ko imigambi yiwe yaferinze cyangwa se itagezweho kubera umugambi wo gucura ubugome. Ariko ukuri guhari, ndagira ngo mwibutse ko yareze abantu bakeya, abantu 11 sibo bakoze iriya nkuru. Ino nkuru yakozwe n'abantu benshi pe ku rwego
tugiye kubara amacano yakoze ino nkuru, kandi turabashimira ko mwakozeho ino nkuru mwayikozeho kubera ko mwari ko mutabariza kandi mwari ko muvuga ibiriho, si inkuru yo guhimba, si inkuru yo kubesha, si inkuru yo kuvuga ibitariho kubera ko mwavuze ibiriho. Rero zino social media hamwe zirafasha handi zigasenya, ariko ikintu kico cyo gutabariza umuntu ufite ibibazo gutyo aba ari ugufasha, cyangwa se ubona umusanzu uba ukomeye cyane. Gusa hakaba n'ibindi nyine biba bihari biri aho ngaho bidafite epfo na ruguru, ariko ibi ngibi urubanza rero dufite urubanza na 4 saa 8 hariya nyine mwumvishije baduhamagaye, ariko turifuza ko n'uturega azaba hari kugira ngo tuzumve ibyo aturega, twumve ibyo adushinja, kubera ko abinaha ngaha bo urashobora kurega kubera amanyanga wenda wakoresheje urega tuboneke kugira ngo mubishire mu buryo, ariko urubanza rwiza nuko urega agomba kuba hari, n'uregwa agomba kuba hari, urega akavuga ibyo ashinja uregwa nawe akagira ibyo yisobanuraho, dore ko iyo uteze amatwi y'urega, uregwa yicwa atarisobanura, niko abakuru baza bavuga. Urwo rubanza rero turarutegereje. Iyo nkuru nje nanze kuyikora inzi ko ari planka, ariko ubu nyine amakuru yose ndayafite 100% ko iyo nkuru n'abayobozi barayizi, ni ibintu biriho, ni ibintu bitari planka, ni ibintu bitari content, ni inkuru ya nyayo koko, ntibikiri ibanga, ni inkuru yabaye impamo kuko babana 11 mwumvishije bararezwe, barimo ya mazina mwumvishije, harimo Iryanje, harimo Ineza, harimo The Beauty, harimo Scott, harimo Kado. Ya mazina mwumvishije niyo ari mu rubanza. Ubwo dutegereje kumva rero ibyo tuhadushinjwa, dutegereje kumva uturega ibyo ahaya turega mu mvugo yiwe, hanyuma natwe tuzaze kwisobanura mu mvugo yacu yuje discipline n'ikinyabufura no kumenya kuvuga ijambo mu mwanya waryo, apana gusa kuvuga ikintu ngo wamukonkoboka uhuke utabanje kubitekerezaho. Twebwe twiteguye rero gusubiza ibibazo tuzaba duhatwa mu mwanya tuzaba turimo, cyangwa se bivanye nuko tuzaba dushinjwa, ariko kuri guhari ko tibikiri ibanga, tibikiri content, ntabwo bikiri ikinyoma, nibyo koko twarareze kandi natwe twiteguye kwitaba. Nta muntu twishe, nta banke twibye, nta muhana twatwitse, nta byaha biteye ubwoba twakoze, twiteguye kwitaba. Ntaho turi nagiye mbona banyandikira turi nanga muri Kenya na 4 tuzitaba, tuzababwira uko byagenze, gusa nakantu korosha ko ngako kubera ni inkuru iri ahantu hose, kandi ntabwo badufite, ntacu twikeka, n'abisha abantu bazaba barekura kanswa, twebwe twatabareje umuntu wayo urengana. Ibi ngibi rero iyo byagiye hanze nta mpamvu yo kubiceceka, bigomba kuvugwa, kandi tugomba kurwanya ikibi tukakirandura n'imizi yacu, tukarwanya n'abantu babi baturimo, yewe bizana ngombwa tukabitaza, kubera ko hari ikintu abantu baza borora ugasanga ni bya bindi bavuga ngo hishura umurozi ejo akakumaraho abana. Iyi nkuru rero yagenze gutya, mufite umuntu umwe muri societe agomba kwamaganwa, agomba kwitazwa, kubera ko umuntu nk'uwo nguwo aba ari umuntu mubi cyane, ku rwego nyine ugomba kumwitaza, ku rwego nyine ugomba kumugendera kure. Urubanza rero rurahari na 4 isaa 8 turabararitse, muzaze mwumve ibyo turegwa, n'uwo tureza yamenyekanye, gusa ibyo turegwa nibyo tutaramenya neza, tuzobyumvira hariya. Nuko rero iyo nkuru naje kuyikonfirima neza ko ihari, kuyemeza ko iyo nkuru ari ukuri, inkuru atari ibihuha, ari amakuru y'ukuri, tibikiri ibanga koko babanta ibyabo bigeze kuri polisi. Turabashimiye bakunzi bacu, turabizi ko muzabana natwe, tuzi ko mubana natwe mu bibi, tuzi ko mubana natwe mu byiza. Reka tubabwire ngo amahoro y'Imana akomeze aganze mu mitima y'ubwoko bwayo, amahoro y'Imana akomeze aganze mu mitima y'ababi, kugira ngo nabo bahinduke, bagarukane ubumuntu, be kumera nk'inyamaswa kandi ari abantu. Mwakoze kubana natwe, amahoro mu mutima n'amafaranga mikofi. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao, bye bye.